zaburi nshya. kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana dusoma mu gitabo cyo kuva igice cyaho ni icya kabiri, turasoma duhereye ku murongo wa 23 tugeze ku murongo wa 25. Igitabo cyo kuva igice ni icya kabiri, umurongo wa 23 dusoreze ku murongo wa 25. Ndizera ko twahageze, dusome. Hashize iminsi myinshi umwami wa Egiputa aratanga, Abisiraheli banihishwa n'uburetwa babakoreshaga, barataka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana. Imana yumva umuniro wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranije Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisiraheli, imenya uko bameze. Mwakira ijambo ry'Imana. Haleluya. Mazina nitwa Deni Rugumyangabo, nkora umurimo w'Imana, mukuru w'itorero. Ndubatse, mfite abana 8, umuhungu umwe n'abakobwa 7. Basi Imana itarangiriye neza, ariko abo bana nababonye nyuma y'imyaka 7, nibaza niba ndi umugabo. Tugiye kuganira ijambo rifite umutwe uvuga ngo mbese mu kigeragezo cyawe uranesha. Haleluya. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo mbese mu kigeragezo cyawe uranesha. Korari yicaye imbere yanjye, ubwo mwicaranye nubwo ubona yambaye neza, wagufungurira umutima ukamenya ibibazo afite, wamugirira impuhwe. Twese, umuntu wese uri mu rugendo, buri wese ahura n'ibigeragezo, kandi bigomba kumugerageza kugira ngo agaragare ko akunda Imana. Haleluya. Ibigeragezo nibyo bikwereka inshuti, kandi ibigeragezo nibyo bituma tugaragara ko twubaha Imana, cyangwa tuyikunda cyangwa tutayikunda. Dusomye ijambo ry'Imana ari mu gitabo cyo kuva. Igitabo cyo kuva ni igitabo kigereranywa n'ubutumwa bwiza 4 ko bwanditswe na Matayo, Mariko, Luka na Yohana. Uko Yesu yabanye n'itorero akora imirimo n'ibitangaza. Igitabo cyo kuva kitwereka buryo ki Imana yabanye n'Abisiraheli mu bigeragezo bitandukanye. Imana igenda ibana nabo. Haleluya. Nubwo bimeze bityo, Mukristo iyo ari mu kigeragezo ntabwo bivuze ko Imana yamutaye. Haleluya. Iyo Mukristo ari mu kigeragezo, kera tukiri abana twajyaga twihishanya. Iyo Imana ishimye ko Umukristo ajya mu kigeragezo, ibisa niyamwihishe, ariko ikajya irunguruka ikareba uko ameze, cyane ko Imana idashobora kwemera ko tugeragezwa ikigeragezo kirenze kwihangana kwacu.
aba niyo mpamvu mbwira umuntu wese uri hano muri iri teraniro, nubwo iyo mugiye kuvuga ibigeragezo muvuga ibiri rusange, ariko icy'umwihariko kenshi umuntu aragihisha. Ari nayo mpamvu ibanga ry'uyu muntu ufite ikigeragezo ni ugusenga. Haleluya. Ariko abantu benshi muri iyi minsi ibigeragezo biraza bikabatsinda, kubera ko bakristo muri iyi minsi ntibakunze gusenga, ahubwo bakunze imirimo yabo. Ariko nongere nkubwire ko muri uru rugendo hatabayeho gusenga ni nko kurundarunda ibintu, umuyaga waza ukabihuha ugasigara nta wagutekereza ko wigeze no kugira ubutunzi. Ariko umukristo mu byo akora byose akwiye kugira umwanya wo gusenga, agashinganisha n'ibye. Haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana ritweretse imibereho y'Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa. Bagezeyo wo gukiranirwa k'umusaza witwa Aburahamu. Mu bigeragezo nawe yari yarahuye nabyo, we yari yaragize ikigeragezo cyo kubura urubyaro, kugeza ubwo yashatse ari mu myaka 70, ariko agera mu myaka 90 nta mwana, kandi Imana igakomeza ikavuga ngo nzakugirira neza. Haleluya. Imvugo y'Imana itandukanye n'ibyo twebwe ubwacu twibwira. Umuntu ashobora kuba afite ikigeragezo cy'inzara, yisabira ibyo kurya bya saa sita, ariko Imana yajya kumubwira ikamubwira ngo ndakwaguye. Haleluya. Kamubwira ngo ndakwaguye, akabwirwa ibyo ubwenge bwe butabasha gushyikira. Ndetse aho ngaho niho umukristo avuga ati ibyo se bimariye iki? Wanyihereye ibyo kwirira, kw'ibyo byaba bimpagije. Ariko Imana itubabarire. Reka tuvuge twese ngo Imana itubabarire, kuko Imana izi none hawe, izi n'ahazaza hawe. Kandi igifite agaciro si iki gihe urimo, ahubwo igifite agaciro ni igihe kizaza. Aburahamu, Imana ikamubwira ngo nzakugirira neza. Mu bice 15 igeraho imubwira ngo sohoka ubura amaso yawe ubari inyenyeri. Bice 15 mu gitabo cy'Itangiriro, ntabwo tuhasoma. Arabara biramunanira, iramubwira ngo urubyaro rwawe uzahwana na ziriya nyenyeri. Yongera iramumanura, mujyana ku nkombe y'uruzi, iramubwira ngo ngaho bari umucanga. Biramunanira, iramubwira ngo urubyaro rwawe uzangana n'umucanga wo ku nyanja. Haleluya. Kandi Aburahamu ari muki? Ari mu kigeragezo. Arimo kuvuga ngo ibyanjye bizazungurwa na Eliyezeri w'umunyadamasiko. Ariko ibyo twibwira ntabwo ari byo Imana yibwira. Haleluya. Ningingaga umuntu wese uri muri iri teraniro ngo urwane intambara nziza yo gukiranuka. Mu kigeragezo cyawe ntabwo gusakuza ari byo bizatuma ukivamo, kugisakurizamo ahubwo byatuma umuntu akigwamo. Reka ntange urugero ku bakobwa, ku basore bageze igihe cyo gushaka. Ashobora kujya akabona abaruta bari mu kubaka urugo, noneho kugeza ubwo ashobora no kwivumburira kuzajya ataha ubukwe. Gabati ubundi se ndabutaha
ngo hagire n'undeba, ariko nutabutaha n'igihe cyawe nikigera ntabwo uzamenya uko umusore cyangwa umukobwa yitwara mu bukwe. Ihangane, Imana irabizi. Haleluya. Ihangane, Imana irabizi, izi ko ukwiye gushaka. Ahubwo fata igihe usenga Imana, ubaza Imana ngo ese nukubera iki. Haleluya. Umukristo akwiriye gufata umwanzuro ku kibazo afite cyangwa ku kigeragezo afite, agomba kubanza agasenga Imana. Niyo mpamvu muri iyi minsi abakristo bari mu kugwa bagatembanwa n'ibintu byose, nuko bumva babaho uko bashaka kuruta uko Imana ishaka. Imana idufashe. Dusubiye mu ijambo ry'Imana tumaze gusoma, bitweretse ngo abisebere mu Egiputa hashize imyaka myinshi, umwami wari uzi Abisiraheli arapfa, cyangwa mu mvugo y'ikinyarwanda cyiza aratanga. Uwo mwami ngo agwiza uburetwa bwinshi ubwoko bw'Abisiraheli, ariko Abisiraheli bafashijwe n'ijambo ryitwa gusenga, barataka. Gutaka kwabo kugera ku Mana, ngo Imana irareba imenya uko bameze. Icyo nicyo cyatumye ihita yibuka isezerano yasezeranije Aburahamu na Isaka na Yakobo. Niho urugendo rw'uburyo Imana yagiye ibana n'Abisiraheli niho rutangirira. Yahagurutsa umucunguzi ariwe witwa Mose. Imana imuha misiyo yuko agomba gukura ubwoko bw'Abisiraheli mu gihugu cya Egiputa, kuko ikigeragezo cyose kigira igihe cyateganirijwe. Haleluya. Iri jambo ndarizi ndivuze wumvaga ko ikigeragezo cyawe kiza kurangira uyu munsi, kavuga ko ikigeragezo cyose gifite igihe cyategekewe, wahita urushaho gucika intege. Haleluya. Ariko mbifurije kugira ibihe byo gusenga, kuko mu bihe byo gusenga niho Imana ivuganira n'umuntu wayo, ikamubwira ikigeragezo naho kigeze, akabona ihumure. Imana ishimwe. Umuntu umwe yigeze kugeragezwa kubw'ikigeragezo yari afite, ajya mu iyerekwa, abona ari ahantu ho mu gikombe, amaso ye Imana imuha kuyarengeza. Ndamuga ngo dore nugera muri uriya muhanda uriya ikigeragezo cyawe kizaba kigeze ku iherezo. Noneho uko bwije uko bukeye, gabate se ubu ngeze hehe nkurikije na hahandi nabwiwe. Haleluya. Mu kigeragezo umuntu w'Imana agikurwamo no gusenga. Mu kigeragezo umuntu w'Imana hatabayeho gusenga, ikigeragezo yakigwamo. Kandi nongere nkubwire, mu kigeragezo ntabwo wagikurwamo na bene wanyu, ntabwo wagikurwamo n'ababyeyi bawe, ntabwo wagikurwamo n'undi muntu wese. Imana yo mu ijuru atariyo isanze ba bantu wibwiraga, ntabwo bakwibuka.
ndi kubaganiriza amagambo yagufasha muri uru rugendo, cyane ko twese turi hano mu rusengero ni byiza, ariko mu kanya amaterano nasoza umwe aracukwe, undi acukwe, undi acukwe, kandi umuntu wese ajye kurwana n'ikigeragezo cye. Wa muntu akomeza gusenga, igihe kigeze agiye kubona abona ni nka metero 3 kugira ngo agere hahandi yabwiwe, ataha ahumurijwe. Agiye kubona abona umwaka urashize, avatese uru rugendo ubundi rugendwa mu buhe buryo? We yabonaga ko buza gucya ageze hahandi, ariko igihe kigeze Imana iramusubiza. Haleluya. Nyuma aza kubwirwa, arabwirwa ngo nashakaga kukwigisha, kugira ngo ishuri wanyuzemo uzifuza kuba nk'uko uri nawe azamenye ko iryo shuri wize nawe agomba kugira gute, agomba kuryiga. Ikigeragezo rero tukiboneramo imikorere y'Imana, kandi ikigeragezo gituma umuntu atandukana n'undi mu myizerere. Sinkubwiye se ko namaze imyaka 7, ariko ntabwo nigeze ntuza mu gusenga. Hari n'umaze imyaka 15, hari n'umaze imyaka 20. Abakristo bajya bumva ko gukizwa umuntu ahita abona ibyo akeneye byose, ariko ntabwo ariko biri. Iyo dutangira uru rugendo, Satani ahagurukira kuturwanya, kuko isezerano rikuru muri uru rugendo nuko tuzabana n'Imana, nituzongere guhura n'imibabaro yindi. Haleluya. Gusa usanga tureba ko gukizwa umumaro ari uko tuba mu mahoro, kandi nabyo ni byiza, tukabona n'ibyo dushaka. Muririmbira bango turayisenga ikumva, ariko hari n'igihe usenga ukagira ngo ntikumva. Impamvu wayibona ukabona ntikumva nuko ya minsi ikigeragezo cyawe cyategekewe ibikiri myinshi, ariko kizakubashisha kunesha nuko uzongera ibihe byo gusenga. Haleluya. Nakomeje kuvuga iri jambo ryitwa gusenga, nongere ngutangarize ko muri uru rugendo watangiye nihatabaho gusenga ntabwo uzarurangiza. Reka nongere mbisubiremo, nubwo ubona ari byiza, ariko uru rugendo nudasenga ntabwo uzarurangiza. Kabisubiremo bwa gatatu, ntangarize umugabo uri muri biteraniro, ntangarize umugore, ntangarize umusore, ntangarize umukobwa, ntangarize umupfakazi, ntangarize umwana w'imfubyi, nudasenga, nutagira gahunda yo gusenga mu bugingo bwawe cyangwa mu buzima bwawe, nubwo watangiye urugendo ntabwo uzarurangiza. Imana idufashe. Abisiraheli barataka, yani magambo barasenga, gusenga kwabo kurazamuka kugera mu ijuru, kugera ku Mana. Imana ngo irebye Abisiraheli, bona agahinda, ireba imiruho, yibuka isezerano,
nagira ngo mbwire ngo mu buzima butagushimishije, mu bibazo ufite, fata umwanya usenga Imana, fata umwanya wiyereke Imana, fata umwanya ugishe Uwiteka inama. Bwira Imana ngo ko naje gusanga urikije ijambo ryawe, ni kuki ibigeragezo bimbanye byinshi, ni kuki mfashweho ijambo, ni kuki. Aho ngaho niho Imana izaza ikakwiyereka. Bwire Imana itakwiyeretse ntiwamenya icyo ubasha gukora, ariko Imana nikwiyereka uzasubizwamo imbaraga no mu kigeragezo. Imana yacu ishimwe. Iyo turebye ijambo ry'Imana, Abisiraheli ubwo bari bamaze gusenga kwabo kukagera imbere y'Imana, nibwo Imana yahagurukije Mose kandi imuha no gukora ibitangaza byinshi imbere ya Farawo, ariko Farawo akomeza kwinangira. Ariko nari ngira ngo ubwire ngo ikigeragezo ufite, Imana igifitiye intsinzi. Haleluya. Unyemerere turambure ibiganza byacu by'Imana icyubahiro. Narivuze ngo ikigeragezo cyose ufite, Data twese agifitiye intsinzi. Erega ibyo ushaka birahari, ariko ntabwo wabibona Data twese atagukinguriye. Niyo mpamvu kwiye kugira ibihe byo gusenga. Iyo urebye ijambo ry'Imana mu gice cya 10 mu gitabo cyo Kuva, ugasoma umurongo wa 1 kugeza ku wa 3, ubwo Imana yari ibwiye Mose kwigiye kugaba ikigeragezo gikomeye ku mwami wa Egiputa. Yaramubwiye ngo ubanze ubwire Abisiraheli, umugabo ku mugabo, umugore ku mugore, agende batire kandi batire ibintu by'igiciro. Kugira ngo ubwire ngo ku kigeragezo ufite, Imana igifitiye igisubizo. Uwiteka aha Abisiraheli kugira ukuboko kwiza ku Banyegiputa, kuko Imana yari ibonye ko bagiye guhaguruka bakava mu buretwa bamaze nk'imyaka myinshi. Ariko nanone Imana iravuga ngo ntabwo nzemera ko ubwoko bwanjye bava mu gihugu cya Egiputa imbokoboko gusa. Nubwo ugeragezwa, Imana igufitiye impozamarira nuyikiranukira. Haleluya. Naringira ngo nihanganishe umuntu uri mu kigeragezo, akabona mugejeje ahantu hakomeye cyane. Naringira ngo mbwire ngo ihangane, ahubwo no muri iki cyumweru utegura amasengesho, Imana izagusubiza muri ayo masengesho. Haleluya. Uwo ni umukoro umwuka bahaye. Murawakiriye? Abana yo babaha umukoro bajya gukorera mu rugo, iyo witaho akawukora muhesha gutsinda ibizami, ariko iyo atawukora aratsindwa. Nawe rero uwo ni umukoro ijuru riguhaye kuri cya kigeragezo cyari kikuruhije. Iki cyumweru uzafata umwanya b'imbere y'Imana. Uririmbyi waririmbye indirimbo 50 mu ndimo zo gushimisha Imana, yaravuze ngo muze mwenyene twihererane, musanga ahantu hatari abantu, bango dore imiruho irabarembeje, urusaku rurabaruhije. Ariko abango murage mumbwira ibyo mwibwira, ibyo muvuga n'ibyo mukora mu miruho yanyu munaniwe. Imana idufashe. Ku gice cya 10 wumva ukuntu Imana iyo igiye gushyiraho iherezo ku kigeragezo, Imana ibongereje kwizera.
Imana ibongerere kwizera. Haleluya. Imana ibongerere kwizera. Ku gice cya 10 Mose abwira Abisiraheli, arabwira ngo mugende mu banyegiputa mutire, kandi arabwira ngo nimutire ibintu bidafite agaciro, arabwira ngo mutire ibintu by'igiciro. Ariko nekereza ko abanyegiputa, Abisiraheli bumvise kujya gutira abanyegiputa, bamwe bagize ubwoba baritinya, baravuga ngo ese turi bantu ki twabasha kujya gutira abanyegiputa ibyo tubatiye bakabiduha? Aho ngo twaba tugiye kwikurura akaga. Ariko Uwiteka niwe wari wabivuze. Haleluya. Ngo Abisiraheli babandi bafite kwizera bahita bajya mu ngo z'abanyegiputa, barabwira ngo nimudutize. Utiye ururabo ahubwo bagahita bamuha n'iki giseke. Abanyantege nke batari bafite kwizera nabo babonye bagenzi babo hari ibyo bavanye mu banyegiputa, nabo barahaguruka bagira gute? Baragenda. Ndagira ngo nkubwire, mu kigeragezo ufite Imana izakugarukaho, abantu nibakureba bibaze niba ari wowe. Haleluya. Abisiraheli baragenda baratira. Imana ishima ko ikigeragezo cya 10, icyago cya 10 kigomba kugera kuri Farawo, ko abana b'imfura n'uburiza bw'amatungo bipfa. Ariko Abisiraheli bamaze kwibikaho ibyo batiye mu banyegiputa. Iryo joro bukeye itangazo rirumvikana ngo Abisiraheli nibahaguruke bagende. Ariko ntabwo bagiye imbokoboko, ahubwo bya bintu byose batiye babijyanye. Bibiliya ikavuga ngo nicyo gihembo Uwiteka yahaye Abisiraheli, ngo mu myaka yose y'uburetwa bakoze, Imana yanga yuko bataha amaramasa. Haleluya. Nangira ngo mbwire ngo mu kigeragezo icyo usabwa ni ugukiranuka. Kiranuka. Ahari byakugora kuko ntaje mvuga ibitangaza, ariko muri iri jambo niho harimo ibitangaza. Haleluya. Ubwire ko nuwakwigisha kubwira ibitangaza bizaca mu bigeragezo. Ariko icyo usabwa ni ukunesha, kandi imwe mu ntwaro zo kugira ngo uneshe ikigeragezo ni uko ugomba kuba mu buzima bwo gusenga. Iyo dusomye ijambo ry'Imana, igitabo cya Yosuwa ibice 7, ugahera ku murongo wa 10 n'uwa 12, mugabo Yosuwa igihe kimwe amaze kubona uburyo ukuboko kw'Imana kwagiye kubana nawe, abona yambukije Abisiraheli Yorodani, bageze ku nkike z'i Yeriko abona ziraritaguritse, ngo bageze ku musozi wa Ayi, ngo abonaho hari igitero kibiteguye. Aravuga ngo nkurikije ko Imana yabanye nanjye kuri Yorodani, nkabona Imana yarabanye nanjye hari i Yeriko inkike zikaritagurika, abwira abasirikare ngo nibajye gutata Ayi ngo barebe uko iteye. Ngo baje baramubwira ngo ntabwo rwose hakomeye, ngo wohereje n'ingabo 2,000 cyangwa 3, utiriwe wohereza n'ingabo nyinshi, ngo nta kabuza tuzahatsinda. Nari nshaka kuvuga ku ijambo rivuga ngo mu byo ugiye gukora byose ujye ubanza usenge. Haleluya. Mu byo ugiye gukora, niba uri umukristo, jya ubanza usengere icyo ugiye gukora. Yosuwa ahagarara ku magambo abatasi bamubwiye, yohereza ingabo atagishije inama Uwiteka. Ngo bakigerayo
ngo ingabo za Ayi zirabarwanya zirabatsinda, Abisirayeli bahunga ikijyepfo. Bigaragara ngo barababajwe cyane. Muri ibi bice biri mu murongo wa 12, 10-12 nuza gusoma urasanga Imana ibwira Yosuwa, iramubwira ngo niki gitumye wubarara imbere yanjye, ujya gutera kuri Ayi wigeze ungisha inama? Toro ry'Imana, haleluya. Yosuwa arabwirwa ngo ese ujya gutera Ayi wigeze ungisha inama? Twibuke ko mu bice bitatu mu gitabo cya Yosuwa, ubwo Yosuwa yageze kuri Yorodani, Abisirayeli bari mu kubamba amahema yabo, Yosuwa ntabwo yigeze yicara, ahubwo ngo yakomeje kuzenguruka Yorodani areba ukuntu yuzuye. Kandi urusaku rw'Abisirayeli narwo ruri kumunyega ruvuga ngo ko Mose umuntu w'Imana yapfuye, wowe uzatwambutsa ute Yorodani? Uravuga ngo barakuvuga, ahubwo ntibarakuvuga. Yosuwa aho gucika intege arushaho gutinda imbere y'Imana. Aho niho yaherewe message. Arabwirwa ngo abwira abatambyi baheka isanduka y'isezerano, bagishora ibirenge byabo muri Yorodani, Yorodani iraza gutanga inzira. Haleluya. Urumva ko kugira ngo yambutse Abisirayeli Yorodani nuko yaragishije Uwiteka inama. Noneho nibariza umuntu uri hano muri urusengero ufite ikigeragezo kimuruhije, ubundi ongera usubiza amaso inyuma, ubundi ibyo wakoze wigeze ugishiye inama Uwiteka? Mana dufashe. Bageze kuri Yeriko, basanga Yeriko barabiteguye, bubatse urukuta rw'amabuye rufite metero 6 z'ubutambike, kandi barashyizeho ibintu rwose bigomba kumerera nabi Abisirayeli. Ariko mu gihe Abisirayeli bari bageze kuri rukuta, Yosuwa nawe arongera afata umwanya wo kuruzenguruka, yibaza aho inzira igomba kuboneka. Nongere mwibutse ko ya nkingi y'umuriro n'igicu aho yagendaga igahagarara, inzira yari iyo ngiyo. Haleluya. Umwuka wera arahari, ariko ntabwo azakora ibyo utamusabye. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Iriya nkingi yashushanyaga umwuka wera nk'umufasha utuyobora muri uru rugendo. Ariko witonde, ntabwo umwuka wera yapfaga kubwira Yosuwa ngo kora gutya. Oya, we yagiye kubona inkingi ihagaze kuri Yorodani, arabati karabaye none. Ariko afashe igihe cyo gusenga, Imana iramubwira ngo humura, Yorodani ubona ikubera ikigeragezo gikomeye, aha niho ngiye gutangira kugukuriza mbere y'ubwoko bw'Abisirayeli. Buri mu kigeragezo Imana ikidukurizamo. Haleluya. Aha rero Abisirayeli bageze kuri Yeriko, naho agerageza kugenda azenguruka Yeriko, ngo nibwo yagiye kubona, kandi ntugira ngo ni mu buryo busanzwe, ni mu buryo bw'umwuka. Mu Yeriko agiye kubona, abona marayika, abona umugabo wicaye kuri za nkike z'amabuye. Aramaze ngo mbese uri uwo mu bacu cyangwa uri uwo mu babisha bacu? Ariko aravuga ngo ubu nje nonaha kuba umugabo w'ingabo z'Abisirayeli. Nibwo yabwiwe ibyo kuzenguruka Yeriko inshuro imwe ku munsi mu gihe cy'iminsi 7. Ariko arabwirwa ngo ku munsi wa 7 muzazinduke kare cyane, muzayizenguruke Yeriko inshuro 7.
yari kwizagira gute? Izikubita hasi. Iyo Imana ivuganye natwe, abantu bamwe bagira ngo ni urwenya. Haleluya. Ariko ngo ku nshuro ya 7 yariko yikubita hasi. Ariko dore ikosa rya Yosuwa nuko ageze kuri Ayi yirasi iminsi. Hari abantu muri iri torero birata iminsi bamaze mu itorero. Oya, ikigeragezo gihindura isura, kandi icyo wahuye nacyo kiroroshye kuruta icyo ugiye guhura nacyo. Murabyakiriye? Nta kindi kizabigushoboza, ni uko ugomba gusenga, Imana ikaguha icyerekezo, Imana itugirire neza. Hano rero mu bice 7 Imana ibwira Yosuwa, uramugabo niki gitumye ugwa wubamye imbere yanjye, ujya gutera Ayi, wigeze ungisha inama? Imana iramubwira ngo mu gihe mwateraga Yeriko, abantu barasahuye babika mu butunzi bwabo ibyo batemerewe. Nicyo kibakururiye akaga mugatsindirwa imbere ya Ayi. Ako kanya Yosuwa amenya icyo akwiriye gukora. Nibwo barebye umuntu wasahuye basanga ni Akani, nk'uko ategeka ko bagomba kumwicisha amabuye, bikaba kabarore kugira ngo Abisirayeli bose barushirizeho gutinya kandi bajye bumvira Imana. Kandi nyuma y'ubwo Abisirayeli baranesha, Imana yacu yabwa icyubahiro. Haleluya. Turi kuri iri jambo rivuga ngo mbese mu kigeragezo cyawe uranesha. Haleluya. Haleluya. Munyemere turambure ibiganza duh'Imana yacu icyubahiro. Haleluya. Bariza mwene so, mbese mu kigeragezo cyawe uranesha. Singubwiye ngo kimubwire. Oya. Mbese mu kigeragezo cyawe uranesha. Imana idufashe. Ariko ndagira nkubwire, ikigeragezo ufite Imana yabonye ko ari cyo kwihanganirwa. Nongere nkwinginge mu izina rya Yesu Kristo, uyu munsi wongere usubizwe mu imbaraga. Haleluya. Uyu munsi wongere usubizwe mu imbaraga. Kandi ikigeragezo ufite, abagufashe ijambo ni benshi, ariko Imana nikugarukaho, abakuvuze bazaza bace bugufi imbere yawe, ahubwo uhinduke imfashanyigisho. Fata Imana yagiriye neza kanaka, nanjye izangirira neza. Imana ishimwe. Ijambo ry'Imana mu bice 26 mu gitabo mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, uhereye ku murongo wa 36, ijambo ry'Imana ritwereka ko Yesu ubwe nawe yageragejwe. Ariko mu kugeragezwa kwe nawe yafashe igihe cyo gusenga. Hariya mu gashyamba k'Igetsemani, niba hari ikintu cyatuma Mukristo udasenga atazarangiza uru rugendo, nuko ntahishurirwa nta niyerekwa. Yesu ari mu gusenga, agiye kubona, abona ibyo agiye guhura nabyo byose, kuko yari yambaye umubiri. Abona arakubiswe, abona agiriwe nabi, abona bamwambitse ikamba ry'amahwa, abona amaraso aravuye, abona bamubambye ku musaraba, abona bazanye umusumari wa 15. Uyu munsi niwo dufite munini, ntabwo nzi ku ngoma y'Abaroma niba hari uwaruta. Agiye kubona abona bafashe inyundo baramukubise, agiye kuvuga aravuga, Data niba bishoboka igikombe kindenge. Imana idufashe. Ariko ngo akomeje gusenga, yibuka isezerano yasezeranye n'Imana Data agiye kuza mu isi, ko yemeye ko agiye gucungura abari mu isi. Nibwo yavuze ngo, Data niba uko nshaka ahubwo biba uko ushaka. Haleluya. Navuze ngo nudasenga, nubwo uyu munsi ufite umwanya mwiza mu itorero, ariko njya mubwire ngo ntabwo urugendo uzarurangiza. Ariko nusenga,
data wo mu ijuru azagenda akongerera imbaraga. Haleluya. Numvise ijambo ry'Imana twagomba kuganira ari iryo baryumvise mwese, Imana ibamugisha. Haleluya. Mbese mu kigeragezo cyawe uranesha. Mbese mu kigeragezo cyawe uranesha. Bibiri na 11 ndangije ishuri rya Bibiliya, nafashe credit ya banki mu mezi nk'atandatu 9, amafaranga yose arahomba pe. Njya gusenga mbwira Imana ko nahombye. Ubwo se wowe wari wanze ko ngira ubuzima bwiza. Ijwi ry'Imana riransanga ambwira ngo mbese ujya gufata iriya credit wigeze ungisha inama? Ako nanjye mbona ingingo yo kundengera. Ndabibwira ngo kubizi wabonye ko ngiye kuyifata nakugishije inama, ngiye wigeze unyoherezaho umuhanuzi ndamusuzugura. Urumva ntafite ingingo. Ako ikintu nshatse kukubaza, ubundi mu kigeragezo urimo, kwa kenshi hari n'ibigeragezo tuzamwo ubwacu ariko tubyikururiye, kandi ikigeragezo kimaze kutugeraho akenshi turavuga ngo Imana ngo yaduhemukiye. Ako se ubundi no kubw'ikigeragezo ufite, mbere wigeze ufata umwanya usenga Imana uyereka ibyo ugiye gukora? Ubwo rero utigeze uyigisha inama, nakwinginga ngo utuze. Nusanga ufite ingingo nk'iyo nahaye Imana, nawe ukomeze usenge. Urazi ikintu yambwiye? Yarambwiye ngo genda ugurisha ingwate. Byumvise wagira ngo ni ibyoroshye. Ngaho nawe genda ugurisha ya nzu yawe, ndeba huke. Ariko kuko yari bimbwiye, itangaruka nabane gusa ubone koko narinze ku ruhande ubiriki. Ariko nongera gusenga ndi yo kugira ngo iyo mvugo y'Imana hari sange na madamu nawe abyumve. Buriya abagore bakunda amazu yabo. Nushaka wowe warayubatse ari wowe, ariko kuba ayirimo ibeshye uyigurishe utabanje usenge ngo napfukamo namusaba imbabazi. Nuko Imana iravuga ngo mbese ujya ufata iriya credit wigeze ungisha inama? Abakristo benshi ibigeragezo barimo nibo babyikururiye. Ibyo bajya gukora ntibasenga ngo bagishe Uwiteka inama. Ariko ngira ngo nongere nguhugure aka kantu nako gatahane. Ku kintu cyose uzajya gukora, mwene data, uzajya ufata umwanya usenge, ugisha Uwiteka inama. Ngo mbese ibi ngibi urabyemera ko migendera? Ariko mu gihe utarumva ijwi ry'Imana, kora ibyo wakoraga. Haleluya. Kuko nurangara gato uzishyira haruta aho waruri. Mani dufashe, ufata umwanya usenge. No mu myanzuro wari umaze gufata, ntukagire igisubizo utanga utabanje kugisha Uwiteka inama. Nta muntu n'umwe wigeze ayisanga ngo imwirengagize. Haleluya. Bahaguruke dusenga Imana. Ahari wari ufite amatsiko y'ijambo, ariko ngiryo mbese mu kigeragezo cyawe uranesha. Nongere nkubwire, ubugingo ni ikinege.
Haleluya. Ubugingo ni ikinege, utegetswe gukora imirimo myiza utitaye kuwo mubana, kuko iminsi yawe ntabwo uyizi. Wapfukiraniwe uwusize akabona umwanya wo kwihana. Niyo mpamvu rero biragusaba ngo mu byo ukora byose ube maso, ariko ntukabure ibihe byo gusenga, ko muri ibyo bihe niho ugisha Uwiteka inama, kandi Uwiteka yiteguye gutabara umuntu wese umutakiye. Abisirayeli mu Egiputa nta wundi wabashaga kubarengera uretse Uwiteka. Birashoboka ko nawe ujya kureba ukareba iburyo ukareba ibumoso, ukareba imbere ukareba inyuma, ugasanga usa naho ari wowe wenyine. Ariko reka nkubwire, wowe n'Imana yawe izagukorera ibitangaza. Ariko ndagusaba ngo ufate igihe wihererane n'Imana, ubwire Imana ibikubabaje byose, kandi Imana ikwitayeho. Uhumure, ntabwo izaguhana. Ndagira ngo ubwo tugiye gusenga, sabe umuntu utarihana, utarakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, aho ari arambura ikiganza tumusengere by'umwihariko. Hari nawe baragushijwe n'ibigeragezo, ariko se uyu munsi wa none uhagaze uti? Sabe umuntu utarabatizwa, mu yandi magambo utarabatizwa, wumvise ubutumwa bw'Imana kenshi ariko ukomeza kwinangira, rambura ikiganza tugusengera Imana, ubwo Imana iragukunda. Ese urahari? Ese urahari? Niba uhari, utera intambwe uze hano imbere. Umuntu wa kabiri tugiye gusengera ni umuntu wagushijwe n'ibigeragezo. Umuntu wagushijwe n'ibigeragezo, wari umukristo mwiza ariko uhura n'ibigeragezo birakugusha. Ngwino tukwingingira Imana. Impamvu kiriho ni uko Imana igufiteho umugambi mwiza. Niba uhari, tera intambwe uze hano imbere. Umugambi w'Imana ni mwiza. Umugambi w'Imana ni mwiza ku buzima bwawe. Imana ibahe umugisha. Nawe ntusigare ahuye n'ibigeragezo birakunesha, ariko nagira ngo ubwire ngo Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi, kandi yiteguye kubabarira umuntu wese muri iri teraniro. Reka basabe baze hano bapfukame tubasengera Imana. Mutere intambwe muze hano kuri uyu mukeka. Reka sabe umuyobozi w'umudugudu asenga Imana, asengera ababene data, kandi asengere n'iterano ryose muri rusange, kugira ngo umuntu wese Imana imwambike imbaraga ku kigerageza afite. Imana ibahe umugisha. Wite kugira neza, Imana ikomeye turagushima. Turagushima ubwaba bene data ugiriye neza. Mwami Imana, ijambo ryawe rigakora ku mutima wabo, bakumva yuko n'ubundi nta kindi cyababeshaho, kuko bagerageje byose bishoboka, nabango ntibabonamo igifatika, ntibabonamo umusaruro. Uyu mwanya Mwami bongeye kugaruka imbere yawe, kuko babona ko Uwiteka ari muri wowe babonamo agakiza, ari wowe muri wowe babonamo uburuhukiro. Nuko nawe Mwami ntubirengagize, nuko barebane amaso y'imbabazi turutse iwawe mu ijuru, nuko ubagirire neza Mwami uhereye none, nuko bumve babariwe, gukiranirwa kwabo kose gukurweho, kandi imbabazi zawe zibe kuri bo.
urakoze mwami, nuko turabashinganishije kandi bose ubahagarike mu butware, ubahagarike mu mbaraga, nuko kugira neza kwawe ukomeze kuba mu ruhande rwabo. Kandi dusengeye iteraniro ryose muri rusange mwami, ko tubonye yuko umuntu wese afite ikigeragezo cye agendana nabango, kandi iyo kivuyeho bisimburwa n'ikindi, nuko mwami akaba aribwo buzima bwa buri munsi, kuko mukristo ari ku ntambara. Umuntu wese ukiri mu isi nabango, umuntu ugihumeka umwuka w'abazima, ijambo ryawe ritubwira ko abafashe igihe mu ntambara. Ariko mwami, iyo igihe kigeze hamwe no kuba imbere yawe, hamwe no kugutakira no kugusenga, nuko bigeraho ikigeragezo gikurwaho mwami, ugashyiraho iherezo. Kandi hari icyitegererezo, hari abo tubona mu ijambo ryawe batubereye akabarore mwami Imana, ndetse n'Abisiraheli ubwabo bari baguwe nabi mu Egiputa, nta muvandimwe, nta murengezi, nta mwene wabo wundi wari uhari. Mwami Imana, ni wowe gusa nabango wagombaga kubatabara, kandi ibyo bisoresheje umwete wawe. Nuko gira neza ubwoko mwami Imana, fasha abagabo mwami Imana bagoswe n'ibigeragezo bitandukanye, fasha ababyeyi, fasha urubyiruko rw'abahungu n'abakobwa, fasha imfubyi n'abapfakazi, genderera umuntu wese mwami, kandi wongere mwami gukora ku mitima yabo, nuko uwumvaga yakwirwanirira, wumvaga yahamagara bene wabo, wumvaga yakwishingikirira ku nshuti cyangwa ku bavandimwe mwami Imana, ariko byamaze kugaragara ko aho ngaho hose nta gisubizo cyabonetse. Ariko kuri wowe Uwiteka gusa, ni wowe urashoboye, kandi ni wowe ukiza imitima, ni wowe utabara, ni wowe nabango uvura imvune zo mu mutima, ni wowe urengera ubwoko bwawe. Manuka utabare kandi witamure, wiheshe icyubahiro, unyuze kugira neza kwawe imbere y'umuntu wese, kugira ngo uko umuntu agukeneye abe ari kurushaho kumwiyereka. Urakoze, turagushimye, kandi umukozi wawe nawe mwami wongere kumugirira neza, wongere kumusiga amavuta, nuko imbabazi zurukira ahantu iteraniro ryose, nuko tukubonereho umugisha.